uvuze ijambo rikomera kandi ngo buri wese azimenyera ibye cyangwa yeah, buri muntu azibarizwa ibye ibituvuga ngo ngabasengeraga ngo muri ADPR ngo mutambuke ngabasengeraga muri gaturika ngo ni mutambuke ngabadive ngo munyure muri ya muri rekareko hari umu pasteli wajya gukose buri muntu azibarizwa ibye akatubwira ngo Hoziyana nizabiyoboye igiterane cyo mwijuru Hoziyana agashushanya abantu agashushanya Hoziyana nta nubwo mwijuru bayize ntago bayize rekareko bazi emeranse uri uburirimba muri Hoziyana ukorera ingororano muri korali yitwa gutyo ariko ntabwo mwijuru bazi gukora Hoziyana emeranse abamo n'urugero nguhaye nyine urumva David uririmba muri Siloamu uririmba muri Do Kigali hari ahantu nigize kujya birambabaza cyane mu mujyi wa Kigali ngiye gusengera ahantu hari ahantu mu cyumba hari umuntu twari turi kumwe umushoferi ndamusuje cyane ahantu ngiye kubona mbona ikintu cyanangajwe ndiyo biba mu cyane mbona umuntu aje kwatura mu bantu bari barimo baraza batura ngo Imana imbabarire ngo gusengera kwa Gitwaza numvishe mbabaye baranamwatuza aho hantu baramwatuza kwimyuka mibi ngo yo mu macacu ngo pu baramusengera baramusengera numva ndababaye cyane nahise nsohoka turi gushaka kureba kuvuga ngo ayo bivuga ngo na madini y'inzaduka nta kuba yaradutse mu Rwanda reka ariko tubivuga nta mumaro bifitiye abanyarwanda birawufite mwinshi kuba Botere Gitwaza yaraje mu Rwanda urumva agashinga Zion Temple ubu ngubu bifite abantu benshi bayiyoboka mu Rwanda ndetse no ku isi yose kuba Apotre Masasu yaraje agakora itorero rigakomera kuriya kuba Apotre François n'abandi barunaka baraje ubwo ndikuva amadini yabayeho nyuma asa nkaho yabanje ntabwo nshobora kwirengagiza uruhare rukomeye mu isanamitima itorero rya Restoration Church rya Apotre Masasu rya kose umumaro ukomeye yagiriye abari n'abategarugori Apotre Mignone Kabera nubwo ndavuga amadini yabayeho vuba bavuga ngo ninzaduka ntabwo wakwirengagiza uruhare yagize cyane cyane mu gusubiza agaciro abari n'abategarugori cyangwa mu kubereka ko nabo bashoboye yaba no muyoboka mana ibyo umuntu ntabwo yabyirengagiza none abantu bapfite namwe namwe yagiye afite uruhare rukomeye reba Liliose Pastor Liliose Tayo Omega Church reba itorero afite ari umuntu w'umumama n'ibikorwa yagiye akora by'indashyikirwa Chuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa ko nimutumenyereye ko tugira gutya tukabakorera inkuru zigeze zitandukanye turi kumwe rero n'umutumirwa wacu ntabwo ari mushyashya ku Iyobokamana kuko nibushize murazi yuko twakoreye ikiganiro cyiza kandi muragikunda murabitwereka ngira rero ngo ni ibintu byiza cyane nyine natwe tuba tubereyeho kubona yuko ibyo mukunze tugomba kubibakorera kugira ngo dukuye dukomeza nyine mugende mumenya amakuru atandukanye mugende mumenya updates ziba zigenda zivugwa cyangwa ibiba byaragiye biba mu Rwanda rwa gospel tukagaruka tubivugaho turi kumwe rero n'uyu mukozi w'Imana reka nangire n'ubundi muhikazi kuyoboka mana mwiriwe neza kandi muraho murakomeye murakoze cyane Joe turasuje n'abakunzi biyoboka mana aho bari hirya no hino mu isi amakuru amakuru makuru ni meza turashima Imana zana rekomandasiyo Commandation. Commandation. Ninde tujye kubana muri kino kiganiro. Nitwa Karini Jabo Isa Noel. Ndo mukunzi w'Iyobokamana TV. Akaba n'umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa Amavuta TV. Ni Amavuta TV kandi abari amavuta rwose pe y'ubwoko bwose. Nayo ubwoko bwose cyagwa. Buriya ni amavuta. Ariko ayo mavuta yakirwa mu buryo butandukanye. Hanyuma rero uyu munsi tugiye kugenda tuganira muri uyu mwanya tunarebere hamwe ibyerekeranye ni kenshi tumaze igihe tuba mu ruhando rwa gospel cyangwa se rw'iyobokamana mu Rwanda hari byinshi tubona jo hari byinshi biduca mu maso
ariko kandi bimwe bikaba byarigeze kubaho no mu bindi bihugu cyangwa se mu yandi mashyanga ibindi bikaba ari bishyashye munsi turaganira ku byigeze kubaho n'ubundi ibyerekiranye no gutandukana kw'abayobozi b'amatorero cyangwa se kubitorero ryaba rihari cyangwa se idini runaka hakavamo abantu bagakora irindi dini tugende twibaze se ni kibazo ku muryango w'abakristo cyangwa kibari igisubizo uho ubundi byumva gute gutandukana kwa kumuntu wasengeraga ahantu runaka akavamo agakora itorero runaka ngira ngo ni topic nziza cyane bakunzi biyobokamana TV ndetse na Mavuta TV turaba tugenda tureba nyine kwitandukana ry'abakozi b'Imana cyane cyane Yesu ari kumenye ko yavuze ngo nimugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza abihana nyine mugaba batize mu izina rya Yesu mu bahindurire kuba nyine abigishwa ba Yesu cyangwa ibyarimwe bishya ngira ngo gutandukana cereka guta umuntu aje agatandukana n'undi mukozi w'Imana cyangwa n'undi mushumba akagwa wenda ariko niba atandukanye nawe na wakagura umurimo w'Imana akawukomeza bisangira ngo buriya se ntabari gushyira mu ngiro iryo tegeko rya Yesu cyangwa iyo principe ya Yesu yo kugenda ahantu hose mu mahanga yose wagura ubutumwa bwiza buriya ngira ngo haraho bihuriye n'ibyo wenda simbizi ngiye wenda uko mbibona mbona ko ni byiza ariko nanone mu gihe bifite impamvu ya Yesu mu gihe hari impamvu wenda y'ibindi bintu kuba abantu bakagura umurimo muri ubwo buryo umuntu yasengeraga muri ADPR yasengeraga muri Zion yasengeraga muri Restoration avuyemo akoze itorero ku ruhande mbona ko atari ikibazo ahubwo ikibazo ni uburyo agiye ndetse n'impamvu imujyanye aramutse atari impamvu ya Yesu yabyaba biri hande holo iyo principe navugaga ariko ibiri muri iyo principe ni byiza cyoko zibiri inyuma impamvu ituma umuntu ava mu itorero mu idini akajya gushinga irye akajya kugatandukana n'umuntu bakorana ku murimo w'Imana iramutse itari inyungu ya Yesu byaba binyuranye n'iyo principe ariko mu gihe yaba ari inyungu ya Yesu umuntu ari gusha ari guhiga ari kwirukaho ituma batandukana bijyanye na principe ya Yesu Kristo ese ubundi buri inyungu ya Yesu Kristo ituma nanone abantu batandukana urumva ni bya bindi wenda reka turugero reka dufate turebe itorero rya ADPR mu byukuri yure by'amadini yitwa Born Again cyangwa Mashya ayo bita inzaduka haryo ubwo ni inzaduka Ariki amadini wenda mu Rwanda bakunda kwita inzaduka ayo mu Rwanda yadutse mu mwaka 1940 andi nagenda yaduka mu yindi myaka gutyo yabanjirijwe na Zanglikani na za Eperi idini zose amadini yose ni inzaduka iyo mu Rwanda bavuze wenda ngo amadini inzaduka iyo bayivuze mu Rwanda connotation cyangwa se igisobanuro bibashatse kuvuga bashatse kuvuga ko hari amadini twakita amadini y'amasaza yego ubwo harimo Eperi harimo Anglikani harimo Katolike ADPR Adventiste Ababatista Methodiste ayo ngayo andi ejo bundi muri 1996 kuzamura niyo bita inzaduka niyo bita inzaduka ubwo harimo za Zion Temple uretse Zion Temple hari za Restoration hari za nkama za Assemblée de Dieu n'izindi wumva ngo itorero umusozi umeze gutya n'iki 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 n'andi menshi cyane ajya atandukanye za Shiloh Prayer Mountain Bethesda cyane ko n'abayarimo arababa baravuye muri ya yandi dore n'icyo nashaka kuvuga ariko nkuko wabivuze muri asansi ya izo zanglikani nazo ni nzaduka mwisi zo zaradutse kuko zibite gihe zadukiye mu Rwanda ariko nta ni dini ku isi ritari ry'inzaduka ibyo bintu abantu bagomba kubyumva nubwo ariya yabaye kuri ya Rumariteriteri akava muri Katolike bikagenda kuri ya Gasandara akava abaprotesta ubundi ni abigomeke protesta n'abahakanye ni abigomeke uvuze ngo ni umuprotesta ni umuprotestani urumwigomeke kuko mwigometse kuki mwigometse ku idini gatolika mureme imyizerere yanyu mishya muvuga ngo mukuye mu bitabo by'abaroma bya Paulo mwayishuri w'inzandiko z'abaroma niko aya madini yubatse ariko abakatolika nabo ni inzaduka
kuko hagiye habaho andi madini urabizi na Yesu aza yasanze ha madini hari imitwe yo bita ama secte religieux zabitwaga abazerote yasanze ha Herode n'abandi bantu bagendaga bitwara kinyeshyamba ku idini ry'abayahudi ngira ngo nibintu byumvikana cyane duwe tuvuga ku iyo terime ya madini y'inzaduka twumvikanye ko madini yose yadutse cyo koze wena reka tuvuge amadini y'inzaduka zavuba vuba wenda ubwo tuvuze vuba ni mu myaka 20 ishize cyane cyane mu Rwanda babivuga mu madini yagiye aza cyane cyane nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 amadini yose ari nyuma y'iyo myaka bakunda kuza bakayakuvugira hamwe ngo ni inzaduka ariko ubundi abantu bakwiye kubikosora ni inzaduka zavuba ariko nashaje yaradutse na maze igihe yaradutse buryo ese ni ukubera iki ubundi bayita inzaduka bahamvu nuko ataratega nuko atariho yari yitezwe ikintu cyadutse ni ikintu kije kitari kitezwe ubu ko nkiyobokamana imaze igihe TV hakaze izindi cano nshyashya uzita inzaduka oya ntabwo ari cyo bivuze kuko nazo ni nshyashya erega kwaduka ku kintu sibi ibyo ni cyo ni kintu ugomba kubanza ahubwo gukoresha ijambo inzaduka nibyo bibi ariko kwaduka ku kintu cyo sibi no ni inzaduka sibibi kwaduka hadutse restoration church imitima y'abanyarwanda benshi ese bura yaradutse cyangwa yari isanzweho oya yaradutse aho yaziye nyine yari isanzweho mubwiriza igice cya mbere murongo wa karindwi kuzamuka ku icyenda hose aravuga ngo nta gishya cyadutse mu isi kitahozeho nuko ko birashoboka ko cyahozeho mu mugambi w'Imana izakibika muri masasu cyangwa no mu bandi batangiranye byahozeho ahubwo launchi yabyo nitungura abana mu nagahita avuga ngo ninzaduka ariko nuko cyahozeho nibyo nyine birumvikana niyo mpamvu abantu nanjye ndi kubabwira ngo kutuvuga ku by'inzaduka abantu ntibabyumve muri yasitira abantu bamenyereye hari ukuntu usanga abantu batisengera mu madini ngo yo ya kera dufite ukuntu ngo kwa sinasengera mu nzaduka inzaduka ni ibyo usengeramo naryo ryaradutse byaradutse byose nta gishya baravuga ngo nta gishya byose byahoze ikintu nibazaga rero nari nkubaje ngo nukwera iki bavuga y'inzaduka harimo akantu kitwa egoisme kwikunda ego ko kwikunda urumva ko twebwe uzasanga muri aya madini yose tuvuze ya kera yose na ya kera hari rivuga ngo twebwe turi itorero ngo abandi ni iki abandi ni amadini ariko buriya ni amadini uzi ko nta toro na rimwe riba hano mu isi aha baravuga ngo yandi ni amacaci uzi ko nta torero na rimwe riri hano itoro ni rya Kristo amen aho idi kandi ribitse mu ito amadini nicyo kintu ukundira prophet Joe amadini ni yabitse mu itorero ry'Imana amadini acumbikiye itorero kandi itorero itorero si urusengero itorero ntabwo ari urusengero dushobora kuba dusengera mu idini rimwe ariko ndi mu itorero ry'Imana aho utaririmo yego sinzi niba ndi kuvuga uri kubyumva cyane niyo mpamvu nta torero rihari amen amen ADEPR uba yatubamo ntabwo ari amatorero reka reka ADEPR ni idini Anglikani ni idini Kiliziya Gatolika ni idini EPR ni idini bose ibi tubona none se kuki tuyita amatorero nyine ni uko utabimenya ntabwo ari byo ni uko utabimenya cyane no kwijijisha itorero ni irya Kristo yego yego idini ni yibitse itorero ry'Imana ubwo bitandukaniye mu mikorere yabyo ku isi imikorere yabyo ku isi nuko umuntu wese wakira amaraso cyangwa wemera ko Yesu yapfuye akazuka akaba akora ibyo gukiranuka akaba abitse ubugingo buhoraho muri we uwo ni umunyetorero rya Kristo umunyetorero ariko hari abantu benshi bari mu idini badakijijwe umuntu wese ari abapasiteri no ntabwo uvuga abapasiteri gusa umuntu wese udakijijwe niyo yaba ari mu idini ntabwo ari mu itorero ry'Imana ni ukuvuga ko byoroshye kandi ntabwo bivuze ko biroroshye ko umuntu aba mu idini atarakizwa amen sinzi niba ubyumva ndi kubyumva rwose kandi biroroshye cyane ko umuntu aba mu idini atakijije none ngize akabazo birashoboka ko dushobora kubona noneho idini rigizwe n'itorero gusa haryo kubera iki idini abantu bose barimo bakijijwe
bose bose wapi ntaryo ari abantu benshi baza bakitwikira iby'Imana ariko babizi neza ko batarakizwa none dore ikibazo nibaza jo bigendanye no ari uwavuze umupfu wo mu idini yibeshya ubugingo mu itorero ry'Imana abantu bafite ubugingo buhoraho n'abanyetorero ntabwo ari abanyedini narimba nkubaze nimba bishoboka ko aba banyetorero bashobora kwihuriza ese baramenyana ubundi itorero rya Kristo riri mu ibanga iryo rishobora kumenyana riri mu ibanga rizwi na Yesu umwami waryo nuko ko abantu babana nk'ibyitso umvara ubu dushobora kuba tubana umbwira kukijijwe ntakijijwe kandi ariko nanjye mbyishuka ariko wowe ubizi n'umutima wawe kudakijijwe nuko ngo none itorero umuntu yimenya kugiti umuntu yimenya amenyana na Yesu ubwe just hari ibintu nibyo hari umuntu yibeshye hari umuperezida akora kwabagaho ku ishuri muri kaminuza yagakunda kutubwira akatubwira ikintu gikomeye akatubwira ati rero ati ntimubona ko ugira ngo hari izina rya korali rizwi mu ijuru reka reka kuvuga ngo korali ngo runaka reka Imana izi ko hari ahantu uri muri groupe runaka ukorera ingororano urumva ariko ntabwo ari kuvuga ngo nitugera mu ijuru ngo bazavuga ngo korali runaka itambu no buri wese ku giti cyazibarizwa ibye ukorera zabazwa ibye ni ku itorero ry'Imana riri mu ibanga ryiyizi we na Yesu nyiraryo umwami waryo ariko wowe wowe ntabwo wamenya itorero ry'Imana ngo ninde ririhe gusa idini ni umutaka mwiza cyane ubitse itorero ry'Imana cyangwa utwikiriye itorero ry'Imana kuko itorero ry'Imana riri mu madini atandukanye ntazajya n'umuntu uza kugushuka ngo ngiye ngo nsengera ngo aha ngo nitwe ngo dufite ubugingo ngo hari dingo amadini ngo atazajya mu ijuru ngo kubera ngo ibi n'ibi no nta dini rizabura umugeni itorero ry'Imana ribitse mu idini mu madini atandukanye yego icyo ni ikintu abantu bakuba bakwiye kumva neza cyane uvuze ijambo rikomera kandi ngo buri wese azimenyera ibye cyane buri muntu azibarizwa ibye ibi tuvuga ngo ngabasengeraga ngo muri ADPR ngo mutambuke ngabasengeraga muri Gatolika ngo ni mutambuke ngabadive ngo munyure muri ya muryo reka reka hari umpasiteri wajya gukora bose buri muntu azibarizwa ibye ashaka tubwira ngo Hoziyana nizabiyoboye igiterane cyo mu ijuru reka Hoziyana agashushanya abantu agashushanya Hoziyana nta nubwo mu ijuru bayize ntabwo bayize reka reka bazi Emerance uri uburirimba muri Hoziyana ukorera ingororano muri korali yitwa gutyo ariko ntabwo mu ijuru bazi gukora Hoziyana Emerance aba nyine n'urugero nguhaye nyine urumva David uririmba muri Siloamu uririmba muri Do Kigali Imana irabizi ko hari ahantu akorera imwingororano mu murimo w'Imana ariko ntabwo tuzagera mu ijuru bavuge ngo Kristo usirenya nitambuke ngunga ambassador azinitambuke no jo urumva nibyo wari umaze kuvuga ngo nibyo wari urimo uravuga ngo Paul aravuga ngo buri muntu azimenyera ibyo azimenyera yandika mu Bagalatiya 6:5 yaravuze mu gifaransa ngo car chacun portera de son propre fardon ngo kuko buri wese aziyikorerera uwe mutwaro nukuba ko izi mpaka z'amadini n'ibindi bintu by'amadoctrine ujya kureba ngo uriya muntu ngo arakijijwe winakijijwe umuntu mbona yakagombye kubanza kumenya ibye nuko kubanza kumenya ibye kuko urumva mu byukuri ubundi umuntu yagwe kwiyitaho ubwe kurusha uko yagakwiye kwita ku by'abandi hari abantu usanga iby'abazi yeruna urumva nkuru reka ngwena ni ya muntu washyize kuyoboka reka nitangireho urugero bimeze bite nkanje nkuri yoboka mana abantu bashatse kuyigira iyi dini itorero rimwe baravuga ati jo uzajyuzana nazana nk'umuntu ngo yambwo ya definition urugero nyine ngo haye ati uriya mupagani wamuzanye he kandi ubwafite n'amavuta n'ishya neza abantu kuki discipline doctrine na discipline biduteranya turapfa iki niba twese tujya mu ijuru mu byukuri hari imyumvire abantu kwe gukosora kwirirwa uvuga ngo kubera ngo nsengera ngo hano ngo kuko ngo bimeze gutya ngo ni njukishijwe reka baragushutse ubwo bwanwa bwawe nta uraguhugura mvara urumva isa abantu babyumva baraguguye ntabwo byabura ariko reka ahubwo bizu utabukuraho se ni umutako cyangwa ni umurimbo nuko bumbereye urumva noneho icyo turi kuvuga rero ariko bibiri yibuza kogosha ubwanwa urumva reka iranabibuza buretse gakomereze isa reka ahubwo byanditswe kubgaraza kutubwira tugishyira aba hasi reka nkubwiza ukuri
abantu bari bakwiye kunga ubumwe Mani Martin warimye ngo idini y'ukuri ni y'urukundo yaba twese twari tuyiyobotse urumva urumva nyine ikibazo gikomeye nibyo nkubwira umuntu abantu ni bareke kunga ubumwe dushyizemo gutyo ariko mubyumve abantu basengaga abantu bafite umwuka w'Imana abantu bakorerwamo n'Imana abantu babitaga abapenekera banakijijwe neza ngo kuruta ibyubu kukibaza kubera iki Lisa iki kiganiro kirakomeje kirimo n'ubutumwa bukomeye abantu ni bareke twunga ubumwe abantu ni bareke dukizwe duhurizwe muri Kristo twe guhurizwa mu madini here kubaho ibintu bidutandukanye kuba wagira iditorero rubari idini rubarizwamo nanye mfite idini mbarizwamo ntibidutandukanye no mu buzima busanzwe nibidukureho kubana nibidukureho gucira niteka ngo nitwebwe ngo ngo turenze abandi mu gusenga nitwe turenze abandi kuko hari igihe bihe bigamburuza ibyo ngibyo Ibi bintu birakomeye. Pahuro namagambo ari muri bibira ariko umugabo pasteri mugabo Venuste we yabinyujije mu ndirimbo. Aravuga ngo muhore mukenyeye mu mitima. Muhore mukenyeye mu mitima amatabaza yanyahore yaka. Aho gutanyura imyenda yanyu ahubwo mutanyura imitima. Imyambaro yanyu ntibi bitenge cyangwa imishanana imyambaro yanyu bimirimo imwe yo kwera no gukiranuka abantu duhore twite imyambaro ntiturati twe kurati inkovu zimiringa niko bavuga yuzuza ni ibintu bya kera uvuga ngo tumeze no ntabwo ibyo ari cyo kibazo Igihe tugezemo ni igihe cyo kugira urukundo ubumwe bukasagamba tukubaka itorero ry'amadini yacu tukiyubaka imiryango yacu tukubaka igihugu cyacu tukitegura kuzajya mu ijuru buri wese akaba uwe buri muntu mu idini cyangwa mu itorero rye abuwejejwe muri ryo uharanire ngo iri dini ndimo icyampa imana akaba ari njye munyetorero uririmo buri wese akireba ku giti cye noneho buri wese yagira iyo ntego biratuma rwa rukundo rwa bumwe byiyongera ubundi tuve mu mpaka z'amadini ahubwo dusengire umusaraba wa Yesu Kristo cyo kintu uvuze ngo buri muntu mwitorero nago yibeshye numuririmbyi no iyo uvuze amadini n'amatorero ushaka kuvuga iki kintu yuko itorero nkuko wadusobanuye ni Kristo yego ahubwo buri muntu aho ahagaze aho ngaho muri izo nzu twakita nk'amadini ari umunyetorero ni yerezwe muri ryo akomeze yerezwe muri ryo torero muri ryo torero atari ryo dini ahubwo Kristo ari ni nka representa wa Kristo aho hantu akomeze yezwe muri Yohana ibice 17 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe n'abantu ibice 17 ndumva ari umurongo wa 10 nari mwari sinibuka aravuga ngo ubereshe ijambo ryawe ijambo ryawe n'ukuri iryo jambo rihore ritwiza ijambo ry'Imana rihore ritwiza ridusukura imitima yawe buri muntu rero muri Kristo Yesu imyumvire ye ibyo yibwira bihore byezwa uko bukeye n'uko bwije nibwo hatazabaho izi difference z'amadini ngo uyu nguyu yabarizwa muri iri ngo twebwe ngo tumeze gutya nitureba ayo madini yose afite ibyo agiye atandukanye ariko mureke duharanire kuba abakristo cyane kuruta kuba abanyedini niko bimeze ibyo bizadufasha ibyo kandi bizafasha buri muntu wese gukunda narya tegeko ry'urukundo ntabwo ryagedwaho n'izi mpaka z'amadini dufite hari ahantu nigize kujya birambabaza cyane mu mujyi wa Kigali ngiye gusengera ahantu hari ahantu mu cyumba hari umuntu twari turi kumwe w'umushoferi ndamusuje cyane aho hantu ngiye kubona mbona ikintu cyanangaje we ndiyo biba mu cyaro mbona umuntu aje kwatura mu bantu bari barimo baraza batura ngo Imana imbabarire ngo gusengera kwa Gitwaza numvishe mbabaye baranamwatuza aho hantu baramwatuza kwimyukamo ibingo yo mu macaci ngo pu baramusengera numva ndababaye cyane nahise nsohoka ndavuga Gitwaza atwaye iki
byarambabaje cyane nyine birumvikana nababaje bari kwatura ngo batwingwa bagiye mu macaci ngo bazahanga ibintu ntago ndi kubeshya cyo bya nyine birumvikana imana iri kunde bahangaha ndi ibyo bintu narabibonye ndavuga nti byibiri yo nza kubyumva mu cyaro ariko abantu bo mu mugi bo muri capitale capitale mu mugi mu mugi capital ubundi ni ijambo ry'ikiratini isobanura caput umutwe tete yuze ngo capital du pays ni cyangwa se capital city of y'igihugu runaka capite caput caput ni umutwe capital du pays ni kuba ngo ni umutwe w'igihugu ibitekerezo by'igihugu aho yes abwira ngo mugume mu murwa arabizi ko mu murwa hari ibintu byiza ibyiza niho bibanziriza ubujijuke niho bubanziriza kumenya kwiga gusobanukirwa zari n'amadini akomeye ari mu rugo ikigali buri gikorwa cyose gikomeye kiri ngaha wa mugani w'abarundi hanyuma umuntu rero uraho ngaho imitekerereze y'ahantu twavuga abantu b'Imana basobanutse basobanukiwe akumvikana ari kwatura icyo kintu Imana imbabarire gusengera kwa runaka numvishe mbaba ese ibi bintu koko ko no mu minsi ya none 2021 ubu turi gukora iki kiganiro kuyoboka Imana TV no ku Mavuta TV hariho abantu bagifitiye imitekerereze ibi bintu ni ngombwa ntabwo ari ngombwa isa nibyo twavuga si ngombwa n'ukuri yuko mu Gatolika no mu Methodiste batumvikana ntabwo ari ngombwa kumwangirikana no mu ADPR batumvikana kuko njewe hari umuntu yigeze ambaza atariko niba twese tuvuga ko tujya mu ijuru ubundi mpaka n'inzangano mu madini bivahe niba kuko intego abashumba bakuru b'amatorero bafite ari ukujyana abantu ari ukuyobora abantu inzira ibajyana mu ijuru ubundi barapfa iki niba umwami bakorera ari umwe urumva n'umuntu ubu challenge gutyo nkamubwira nti atuko byagenda kose barahamagawe ariko si bose ati hari ushobora kwitwikiriza idini yifitiye izindi nyungu ati wakumva ko abantu batagombye kumucika none se reka nkubaze urabona ayo madini twavuze ngo yamansiye ubu yaba ari mu Rwanda yonyine ubona koko kuba mu Rwanda harabaye yaduka ry'amadini menshi ubona ntacyo bimaziye ubukristo byarabaye ikibazo cyiza cyane ese kuko aya madini y'inzaduka kubo yaraje nta kintu bimariye ubukristo ahubwo si wavuze ko ariyo ya mbere yaremyemo abantu ubumwe n'ubwiyunge mu gihe mu rusengero hari insengero zabereyemo ayo mahano ubwicanyi ndengakamere abantu bakongera bakicara kuri za ntebe ayo madini mashya niyo yagize uruhare ko yazanye ububyutse azana amagambo yitwa ngo za deliverance inyigisho z'ibyiringiro habamo ububyutse abantu yandi ya kera niba bo aba ya kera ntibatwumve nabi ntibavuge ngo bo tuvuze ko nta bumwe n'ubwiyunge no nabyo birahari just ariko turi gushaka kureba kuvuga ngo ayo bivuga ngo na madini y'inzaduka nta kuba yaradutse mu Rwanda reka ariko tubivuga nta mumaro bifitiye abanyarwanda birawufite mwinshi kuba botere gitwaza yaraje mu Rwanda urumva agashinga Zion Temple ubu ngubu bifite abantu benshi bayiyoboka mu Rwanda ndetse no ku isi yose kuba potere Masasu yaraje agakora itorero rigakomera kuriya kuba potere François n'abandi barunaka baraje ubwo ndikuva amadini yabayeho nyuma ntabwo nshobora kwirengagiza uruhare rukomeye mu isanamitima itorero rya Restoration Church rya Apotre Masasu ryakoze isanamitima yakoze mu bikomere abanyarwanda bari bafite ntabwo umuntu ashobora kubyirengagiza ntabwo nshobora kwirengagiza inyigisho zikomeye zomara ibikomere zikiza imitima n'ubugingo bugahembuka Apotre Gitwaza agenda abwiriza cyangwa yagiye abwiriza abanyarwanda ibyo ni ibintu bidashobora kwibagirana ntabwo twakwirengagiza umumaro ukomeye yagiriye abari n'abategarugori Apotre Mignone Kabera nubwo ndavuga amadini yabayeho vuba bavuga ngo ni inzaduka ntabwo wakwirengagiza uruhare yagize cyane cyane mu gusubiza agaciro abari n'abategarugori cyangwa mu kubereka ko nabo bashoboye yaba no mu iyobokamana
ibyo umuntu ntabwo yabyirengagiza none abantu bafite namwe namwe yagiye yafite uruhare rukomeye ibikorwa ivuga ubutumwa ry'ibikorwa habaho gusura abantu habaho ama compassion bishyurira abana amashuri za Restoration Church yirango abantu bazi ko compassion yaho nimwe mu compassion akomeye cyane yagiye yishyurira abantu benshi cyane bagiye bagira uruhare jo ahubwo dore ikindi kintu gikomeye mivuga reba Bishop Rugamba sizibyo ntiyo zari mu ADPR yakoze Bethesda Holy Church ni itorero rikomeye rikomeye ryagize uruhare mu kubaka bikomeye ntabwo wabigereranya Bishop Rugamba rekana namusubiza ntabwo rero wavuga ngamba reba Liliose Pastor Liliose Tayo Omega Church rebitorera afite ari umuntu w'umumama nibikorwa yagiye akora byindashyikirwa none uvuge rero ngo abantu bose ngo kubera ngo ari insaduka ngo kujya ngo abansiye ngo nibo bemerwa ngo gaturika niyo yemerwa ngo Restoration na ko ngangirikani nga ADPR nga badive oya isa njewe nashakaga mu iki kiganiro gukosora icyo kintu abantu bavuga ngo ngo amadini yinzaduka abantu banahindura imyumvire nibabona wa mugani watumiye umuntu ushobora kuba afite arabana arenge kuba nk'abana abana nibo bavuga ngo imishatsi ubwo abashora kuza wenda ari umumama wiyambara ikuntu bita na doctrine na discipline zitorero cyazina naturutsemo yagize ute wenda asutsa akavuga ati ra muntu yabwirije neza ariko akabazo biriya bisuko biriya tutabyumva ukuntu kumva nyine yashyizemo ako kane kubera iki bantu b'Imana nimureka twunga ubumwe n'urukundo aba ariyo byo dushyira imbere ibya inzangano kureba faiblesses z'abandi cyane kurusha kureba ibyiza byabo ibyo kureba idini ryawe ukaryihambiraho ukarigira iturufu yo kusanuza n'amacakubiri ndakubwiza ukuri ko yatari inzira iyobora ubugingo ahubwo mureka dushyira imbere urukundo ubumwe n'ubwiyunge bubigomeze kuganza aho kugira ngo kuba dusengera mu madini atandukanye bye kuba intandaro yo gutandukana cyangwa yo amakimbirane ahubwo nibi bintandaro yo kunga ubumwe nk'abantu bashaka kuzajya mu ijuru twese ndanashimira cyane aba amadini amwe namwe ajya atumira abantu baturutse mu yandi madini kaze bakababwiza navuga ko nk'aya madini y'amansiye twavugaga ayo ma eglise ancienne ubona ko nkazangirikana ukabona hari umuvuga butumwe nda muri ADPR wagiye kubwirizayo hari umuvuga butumwe muri Restoration wagiye kubwirizayo kabona ni byiza cyane nubwo hari amwe namwe wenda atarafungura ibyo bintu wenda birashoboka ko ari doctrine zabo nta kibazo ariko ubona ko nta yariko barafungura bose ku buryo buri muntu yajya kuse kubwiriza cyane da birashoboka ko umuvuga butumwe wenda bahantu runaka yajya ni nihe se bitakunda birakunda abangi kwagiye tubona ba twande twayisire bajya mu kubwiriza muri ADPR kwagiye abavuga butumwe muri ADPR baragenda icyo cyo wenda cyongira ngo neza cyane no ntabwo avuga ngo kimeze neza cyane ku rugero rugeze gitangiye gufunguka gitangiye gufunguka ariko nabwo ujye umenya ko apotre gitwaza yageze avuga ngo agatuti kiyakaguhaye ni impuha bakugirije na representant wa ADPR nabonye yari itorero rimwe yagiye kubwirizamo kujya barabwiriza byose ikibazo rwose barabwiriza ariko uko nguko babwiriza aba cyane cyane wenda ubundi ngewe iyo ndi gukora uretse nka Antoine abandi wenda bageze muri ADPR kubwiriza nibandi bo urumva byasaba ubushakashatsi byasaba ko umuntu ajya gukora research akabishakisha kuko ntabwo byahita biza bishobora kujya gushakishwa biracyari bikeye ariko nta nubwo ari byo bifite igisubizo kirambye ibifite igisubizo nuko buri muntu wese mu idini cyangwa mu cyo twita itorero arimo abuwejijwe muri ryo agaharana ingenzi nanone je tugomba kwibutsa abantu nuko nanone nubwo bakorana gutyo ariko hariho ama doctrine wenda itorero cyangwa se abantu runaka babaremeranyije bakavuga bati ibi nibi ariko nanone bitarengereye ni byiza biba ari byiza cyane ndibuka ari bitera najyaga nkoresha kwa Rugamba muri 2013 gutyo ntigize ntumira amakorari yo muri ADPR akajya kuririmba cyane rwose
nibwo inda nyuma byabayeho yuko baje kubihagarika yari umunsi mpuzamahanga nari natangije w'amakorali hari muri 2013 gutyo ngira ngo hari urabyibuka yego ndabyibuka ariko wabonaga ari ikintu cyiza kubona ko hari ADPR bambaye uniforme bagiye kuririmba kwa rugamba yaragikora hano ku Muhima ukabona ni ibintu byiza cyane ubona ko hakenewe ubumwe cyane mu byerekeye n'amatoro n'amadini gusa ariko nanone Joe biracyari bikene nayo mpamvu turimo turabivuga kugezaho nk'ubwo nkiwateguye nk'igiterane wenda cyo gushima Imana nka za Rwanda shima Imana bya ko nukabona ubwitabire ni bukeya kandi gihuriza amadini n'amatoro yose mu Rwanda nukubera iki ese ko nyine bikwerekwe ubwabo bubuze Rwanda shima Imana yagombye stade yagombye gukubita ikuzura bagasubiza y'abantu benshi ariko biratangaje kubona ifailing kandi ngihuriho n'amadini n'amatorero yose urumva ni ikigaragaza ko agapingane k'abayobozi b'abashumba bata bya bindi runaka hagarariye bya bindi by'abaruna bageyo gutyo bihita bikwereka sheke Reka meni banga gato. Itabikwereke sheke. Nigize ko mu bintu byo gutegura ama muri timu ya media. Ya Peace Plan. Yes. Itegura Rwanda shima Imana. Munami imwe ukabona ba pastori bari lamenta wenda simba avuga amazina ariko kumva ngo twabwiye tatanze itangazo twabwiye baba pasteli ngo baze gutanga itangazo mu iglise yabo abantu nyuma ya sasita ku cyumweru bazaye baje bakamara nk'ukwezi batanga itangazo babwira abantu wenda igiterane cyo gushima Imana nk'icyo cya Rwanda shima Imana ko bakavuga bati hari bamwe twamaze kubona ko badatanga amanuza amatangazo umva kandi ku bushake kibase sibi nibiki kuki hatariho guhuza Nyine nibyo nkubwira nyine ubwo bumwe nibwo turi kuvuga nibwo bukenewe abantu buri wese kubaha undi mu idini rye aho kugira ngo bidutandukanye ngo kuko ngo ngaba bameze utya ngo twe tubeze utya ngo bikaba impamvu ngo yuko ngo tutahuje no iyo ni imyumvire buri muntu mwitorero cyangwa mu idini rye nabo wejejwe muri ryo yes abantu badukurikiye batubwire bantu mukurikiye kandi mukundi yobokamana TV mutubwire abakurikiye amavuta TV mutubwire ese ibi bintu koko abo mukorana abo mubana muturanye haryo ubona nimba abana ari aba Yehova barironda barukwabo nimba abana ari aba bo mu idini runaka barukwabo si ibintu birakwiriye ntabwo ari byo bikwiriye abantu ni bungo bumwe ba develop umuco w'urukundo nubwo rimwe na mwari ujya kureba ukabona nabase nabitwa ko basengera hamwe batanakundana nkuko bikwiriye amashyari nzanga no gusebanya amatiku kurogana n'ibindi nk'ibyo ndakubwiza ukuri birashoboka abantu bishe ngo baroge igaburo ryera abantu nibashyire abantu ni ba develop urukundo n'ubumwe twese tujye mu ijuru buri wese mu itorero arimo mu idini arimo aharanire kuba uwejejwe muri ryo yego iki kintu kizatuma abantu imitima yabo yoroha bakumvikana hakabaho gutegerezanya ibyiringiro kwinjira mu bwami bw'Imana bano mucira abandi manza rero nimwe tuba turi ku butaguha ubutumwa nk'ubu ngubu ntugacira abantu imanza ahubwo aho kureba faiblesse y'umuntu ujye ukunda kureba ibyiza bye kujya muri pubere gukuramo ibintu bibi by'umuntu gusa kandi afite n'ibyiza yakoze ariko byo ntiwabivuze ahubwo ukavuga ngakantu kamwe kabi yakoze mureke twunga ubumwe buri wese mu itorero abuwejejwe muri ryo Imana ibaho umugisha cyane Imana nibaho umugisha cyane Paulo ni wowe wavuze ngo uhere none ntihakiriho umugiriki ntihakiriho umuroma ntihakiriho umuskuti ntihakiriho uyu n'uyu n'uyu ahubwo twese turi bamwe muri Kristo Yesu yes reka dusozeze hano kino kiganiro nk'umwanzuro abantu bakwiye gukomeza umutima w'urukundo ubumwe bukaba bwinji
tukareka makimbirana aterwa no kuba tudasengera mu madini ahuye ahubwo buri muntu wese mu itorero akaba uwejejwe muri ryo kandi n'ukuri ndabizi neza yuko buri dini yose ibitse umugeni wa Kristo cyangwa ibitsemo itorero ry'Imana twe kukomeza twe kureka gupfa ama doctrine n'ama discipline ahubwo dushyira imbere ubunyamuntu dushyira imbere ubuKristo kugira ngo Imana ikomeze kujya ibana nawe kandi iduhereza umugisha amen amen mwakoze cyane mwese mwa mudukurikiye mushyire comment namwe mutubwire uko mwabibonye cyangwa se uko mubyumva byakagombye kumera ese koko kuba ufite imyizerere itandukanye n'iya mugenzi wawe none amplis abantu bahuriye muri Kristo Yesu nubwo wenda baba ba madina atandukanye murumva bishobora kuba bikwiriye koko ko washwana na mugenzi wawe ko mutakumvikana ko haba gusebanya muhuriye ku mwami ntabwo bikwiriye ntabwo bikwiriye yego isareka ngushimire cyane kuba wateye intambwe maze ukaza kuduha inkunga kuyoboka Imana TV kugira ngo tubashe kuganira hari abantu bashaka gushaka kukuvugisha mu mpamvu nyinshi zitandukanye wabaha nimero ya telefone ukoresha ubundi tukaza tugana ku musozo bakunzi b'Iyobokamana TV utarakora subscribe ku Iyobokamana uyu ni umwanya wawe mwiza kigano nk'icyo ukagisha yaringa ndetse ukanyarukira no ku Mavuta TV nabo ukakora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kwagura ubwami bw'Imana amen nimero yanjye ni 07788924441 07788924441 Yes. Yego. Iyanje ni 07788031 3298 Yes. Mwakoze.